Uratekereza yuko ari iki cyaba cyarababaje Meddy kugeza none? Icyo kintu cyo kutajya ababyeyi bombi hamwe cyo kutabona at the same time. Ariko still biranatangaje kuba ndi mu z'urukundo. Izina Meddy ntabwo ari izina rishya by'umwihariko ku bakunzi b'umuziki w'u Rwanda, dore ko uyu muhanzi ari wamaye mu ndirimbo zakunzwe zigiye zitandukanye, indirimbo zirimo amayobera igipimo, inkora mutima, mubwire, akaramata. Ese urambona? Ungirira ubuntu. Ndetse n'izindi zitandukanye. Ngabo Medard Robert wihaye akabyiniro ka Meddy nk'umunyamuziki ni muntu ki? Ese akunda iki mu buzima bwe bwose? Ni icyo atinya kurenza ibindi? None se mu ndirimbo zose yaba yarashyize hanze ariyo yabakunda cyane kurenza izindi? Haba hari abandi bakobwa bigeze kuvugwa hamwe n'uyu muhanzi? Ko bikunze kuvuga yuko yaba ari umukire cyane, ibyo byo byifashe bite? Twifashishije interview zitandukanye n'umuhanzi yagiye atanga, imbuga nkoranyambaga ze zitandukanye, ndetse n'amakuru ubwe yagiye aha abanyamakuru batandukanye, ikaze mu kiganiro Amateka Yabo, aho tugiye kuganira kuri uyu muhanzi ufite igikundiro kidasanzwe mu Rwanda, ukaba ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Ngabo Medard Robert yavukiye Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi ku itariki 7 Kanama umwaka w'1989. Ni umuhanzi nyarwanda umaze kubaka izina mu buryo bukomeye, akaba akora mu njyana zitandukanye nka R&B ndetse na pop, aho rero kugeza ubu ngubu akorera umuziki wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari naho atuye. Ngabo Medard ni mwene Sindayihebura Alphonse ndetse na Cyabukomba Alphonsine, akaba rero ari umwana wa kabiri mu muryango w'abana bane, abahungu babiri ndetse n'abakobwa babiri. Amashuri y'incuke Meddy yize muri Ecole Independante Burundi, n'amashuri abanza aza kwiga muri Ecole Primaire Saint Joseph ndetse na Ecole Primaire La Colombiere ari naho yigiye ayisumbuye. Meddy akaba yarize mu ishami ry'imibare n'ubugenge ibizwi nka Math Physique. Uyu muhanzi ubwana bwe bwari bwuzuyemo ibintu byinshi bitangaje, dore ko mu bwana bwe nk'uko abitangaje ikinyamakuru igihe.com ngo atari umwana usanzwe. Ahangaha rero turaza guhita twinjira mu bwana bwe turebe uko byose byari biri ndetse n'ibiki bidasanzwe byabyararanze uyu muhanzi w'ikirangirire mu gihugu cy'u Rwanda. Ikintu cya mbere wamenya kuri uno muhanzi ni uko nubwo ari umwe mu bakunzwe cyane kandi bafite indirimbo zigaruriye benshi, nyamara yakuranye inzozi zo kuzamutera amakofe bitandukanye no kuririmba. Uyu muhanzi w'indirimbo zikora ku mitima ya benshi cyane cyane abakururwa n'amagambo y'urukundo, mu buto bwe ntabwo yiyumvagamo cyane kuzaba umunyamuziki, ahubwo yiyumvaga azaba umutera amakofe ukomeye ndetse akaba yarakuze akunda gukubita utwana duto yabiganaga. Uku guhorana n'inyota yo gukomeza kugaragara nk'umunyembaraga rero utagira ikintu na kimwe atinya bikaba byaramuteye kujya kwiga itera amakofe, ndetse icyo gihe ngo akaba ari ibintu yakundaga cyane. Ubwo yigaga mu mashuri abanza nk'uko yabyitangarije, Meddy yari umwana ukubagana cyane ndetse mu rugo bamuhozaga ku nkoni, ahandi bamuca kuba ukubaganyi hamwe no gusagarira abana bagenzi be kuko yahoraga kubita abarusha intege, bityo ababyeyi babo bana bagahora iwabo baje kumurega ndetse no kwiyama. Hagati y'umwaka w'2000 ndetse n'umwaka w'2003 ubwo gukunda cyane iteramakofe, Meddy yemeje kujya kwiga iteramakofe kugira ngo atazagira umwana n'umumwigerereza. Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Igihe, ahangaha Meddy yaravuze ati: "Buri ikintu cya mbere abantu benshi batazi nuko mbere yo kuririmba nabanje gukina umukino w'iteramakofe kuri Stade Remera. Ati umutoza yitwaga Gashugi, sinzi niba ari ugitozayo. Ati nashakaga kuzagira ingufu nyine kugira ngo njye nkubita abantu kuko nari umunyarugomo cyane. Nyuma rero naje kubivamo kuko mama yarabyangaga." Uyu muhanzi ni ikihe kintu yibukira cyane cyane mu bwana bwe havuyemo ku gukubita abana biganaga? Uyu muhanzi yavuze ko kimwe mu bintu yibuka gikomeye yaba yarakoze kandi kikamutera ubwoba ari igihe yigeze gutwika inzu y'iwabo ubwo yari akiri umwana, aho bari batuye Remera. N'ibitwenge byinshi Meddy ati: "Kubera ubukubaganyi natwitse inzu twabagamo i Remera." Ati "Ntabwo yahiye ngo ikongoke, hahiye igice cyayo, bahise bahamagara kizimyamoto nuko isanga abaturanyi batabaye." Ni gute uyu muhanzi ukunzwe mu Rwanda yatangiye inzira yo kuririmba? Uyu muhanzi Meddy yatangiye umuziki akiri mutoya cyane, nyuma y'uko nyina umubyara yakundaga kumwigisha gucuranga
cyane cyane indirimbo ziganjemo za Bob Marley, indirimbo yitwa Redemption Song, ikaba ari imwe mu ndirimbo Meddy yigishijwe gucuranga n'umubyeyi we. Ababyeyi b'uyu muhanzi nkuko nawe yabyivugiye bakaba ari abanyamuziki, aho si yari umucuranzi ukomeye wa gitari, gusa uyu musore akaba ataragize amahirwe yo kumubona ngo babane umunsi ku wundi. Nyina wa Meddy nawe akaba yarakundaga umuziki cyane, akaba ari nawe watoje umwana we gucuranga ndetse anamwinjiza muri korali, ari naho kwiyumvamo ubuhanzi byatangiriye. Meddy ati, mama na papa bari abanyamuziki, bombi bacurangaga gitari. Ntabwo nagize amahirwe yo kubona papa acuranga, ariko mama niwe wambwiraga iby'ukuntu yacurangaga. Yakomeje agira ati, indirimbo ya mbere naje kwiga gucuranga rero yari Redemption Song ya Bob Marley, nabyigishijwe na mama umbyara. Icyo kintu ntabwo nshobora kuzakibagirwa. Meddy yakomeje asobanura yuko kuva icyo gihe nyine yamwigisha gucuranga kandi akagira amucurangira gitari byatumye uno muhanzi akunda kuririmba no gucuranga bitavugwa. Ari nabwo rero yaje kwinjira muri korali y'abana. Yatangaje yuko kandi ubwo yaragize umwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye yaririmbaga mu itsinda ryitwa Justified ryo muri Zion Temple hazwi nko kwa Gitwaza, aho kino gihe Meddy yaririmbanaga n'abandi bahanzi nyarwanda aribo The Ben ndetse na Nicola, hamwe na Mbabazi Isaac uzwi ku izina rya Riklike. Gusa ariko nyuma buri wese akaba yaraje gutangira urugendo rwe rw'umuziki. Ni ikihe kintu kugeza uyu munsi gishobora kuba gitera uno muhanzi ubwoba kurenza ibindi? Yemeze ko ikintu kimutera ubwoba mu buryo bukomeye mu buzima bwe ari igihe atekereza ku iherezo rye. Ati, ikintu ntekereza kikantera ubwoba ni iherezo ryanjye. Ikintu cya mbere buriya ni ukurangiza urugendo rwacu mu isi mu nsinzi. Ni bande bakomeye uno muhanzi yifuza kuzahura nabo mu buzima? Meddy yavuze ko yakuze yifuza kuzahura na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame, Michael Jackson ndetse na Yesu. Ati, ubundi nifuzaga kuzabonana na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Michael Jackson. Ati, Perezida w'u Rwanda naramubonye ariko Michael Jackson ntabwo bigikunze. Ati, ubwo urumva yuko rero unsigaje nta wundi ni Yesu. Uyu muhanzi w'indirimbo z'urukundo kandi nazo zikunzwe cyane, indirimbo yakunda cyane kurenza izindi ni iyihe? N'amarangamutima menshi Meddy ubwo yabazwaga kino kibazo yavuze yuko kugeza ubu ngubu indirimbo yanditse muri ku mutima cyane ari iyitwa Ubanza Ngukunda. Nabahe bahanzi batandukanye Meddy afata nk'icyitegererezo cyangwa se akunda cyane kurenza abandi? Uyu muhanzi yavuze yuko mu bahanzi babayeho n'abakiri ku isi mu buryo bukomeye akunda umuhanzi Michael Jackson, ariko by'akarusho akaba akunda umuhanzi Ashuri Mondi, ari nawe afatiraho icyitegererezo mu muziki kugeza ubu. Mu buzima bwe kimwe nk'abandi bantu birumvikana, ntabwo umuntu yaba ageze mu kigero nk'icya Meddy atarahura n'ikintu kimubabaza. Uratekereza yuko ari iki cyaba cyarababaje Meddy kugeza none? Yavuze ko atungurwa no kumva aririmba indirimbo z'urukundo kandi nyamara atari ibintu yigeze abona umunsi ku wundi. Aho yavuze yuko rero ashimira mama we kuko yakoze uko ashoboye ngo batumva yuko hari ikibura, dore ko uno muhanzi yakuze atabana na se umunsi ku wundi. Hanyuma rero reka twinjire mu buzima bw'urukundo bwa Meddy, dore ko byinshi uno muhanzi yari yarakunze kubigira ibanga. Kuva mu mwaka w'2017 abantu batandukanye bakurikirana imyidagaduro cyane cyane iyo mu Rwanda batangiye guhoza ijisho cyane cyane kuri uyu muhanzi uri no mu ba mbere bakurikirwa cyane kandi ufite igikundiro cyihariye. Kumuhoza ijisho birushije ibyari bisanzwe bikaba byaratewe n'amagambo yari yavugiye mu itangazamakuru, aho nyuma y'imyaka 7 yari atuye muri Amerika yaje mu Rwanda, maze icyo gihe akavuga yuko yamaze kubona umukobwa bishimanye ndetse ngo bakaba baratangiye urugendo rwo kurambagizanya ku buryo nta gihindutse yaza mubera umukunzi, maze bahuza byuzuye akaba yamwereka abafana. Nibyatinze mu minsi mikuru ya Noheli n'ubunani y'uwo mwaka Meddy yatangiye guca amarenga yuko uwo mukobwa yaba ari Mimi from Ethiopia, ariko kandi ntabwo yigeze yerura. Muri Kanama umwaka wakurikiye 2018 uyu mukobwa akekwaga kuba mu rukundo na Meddy kwimanganya byaranze, maze arangije asukanza amarangamutima yifuriza isabukuru n'umuhanzi ukunzwe bikomeye mu Rwanda. Icyo gihe uno mukobwa yashyize kuri Instagram ifoto ari kumwe na Meddy, arangije yerekeza amagambo y'ikinyarwanda amubwira ati, mutima wanjye ndagukunda. Arangije rero yahise ashyiraho utumenyetso tw'umutima. Ibi ngibi bikaba byari ibintu byerekana kuba nombi nta gushidikanya bashobora kuba bari mu rukundo. Urukundo rwabo rwakomeje kugenda rugurumana kugeza ubwo mibiri imwe na rimwe yandikaga amagambo agaragaza ko ari umukobwa ubayeho neza ku isi kubera urukundo ahabwa n'umuhanzi Meddy. Muri Kamena umwaka w'2019 Mimi yanditse agira ati, nta byishimo bibaho mu buzima nko gukunda ugakundwa.
Meddy nawe yamusubije amwereka yuko nawe yinyuzwe no gukundana nawe, maze rero urukundo rwabo none rutangira kuvugwa mu itangazamakuru mu buryo bukomeye. Mimi yongeye gushimangira urwo akunda Meddy ubwo ku isabukuru muri uwo mwaka n'ubundi yandikaga amagambo menshi agaragaza yuko yamwihebeye. Icyo gihe byari ku itariki 7 umwaka wa 2019 ubwo Mimi yajyaga ku rukuta rwe rwa Instagram maze akandika ati: isabukuru nziza rukundo, uri umunyamutima mwiza, umutima utagira ukusa, unkoraho mu buryo bunejeje, uri inshuti yanjye magara. Ati: uyu munsi n'uwawe rukundo, ndakwifuriza imyaka myinshi y'ibyishimo ndetse n'ubuzima buzima. Meddy nawe ariko ku ruhande rwe yakunze kwerekana yuko akunda Mimi bihebuje, awunga umunsi umwe Mimi yagize isabukuru Meddy yamubwiye ati: uyu munsi ni umunsi udasanzwe, ni isabukuru y'umwamikazi wanjye Mimi. Uratangaje mu buryo butandukanye, uri mwiza imbere n'inyuma. Imana ikomeze kukurinda, kugundagaza imigisha kandi guhe byinshi bishoboka. Atufite umwanya wihariye w'umutima wanjye, ndagukunda. Uyu mukobwa kandi mu mpera z'umwaka wa 2018 akaba yaragize amahirwe yo guhura nawe mu muryango w'uyu muhungu, aho icyo gihe bari banabanje guca ku ivuko ry'uyu mukobwa muri Ethiopia, aho byari byaketswe yuko Meddy yaravuye gusuhuza bo kwa sebukwe, ariko nyamara akaba yarabihakanye avuga yuko gusa ari uko indege yabanje guca muri Ethiopia kugira ngo ikomereze mu Rwanda. Hanyuma muri buno buzima bw'urukundo bwa Meddy ushobora kwibaza uti: ni gute yahuye n'umukunzi we? Uyu muhanzi umaze kugeza umuziki nyarwanda ku rwego mpuzamahanga yavuze yuko yamenyanye bwa mbere n'umukunzi we Mimi ubwo yamusabaga yuko yajya mu mashuri nta wamusimbura, maze uyu mukobwa akabyemera ndetse ngo akamukundira yuko akunda umurimo cyane kandi ko ari umukobwa witonda. Avuga uko yahuye na Mimi, Meddy yaravuze ati: Mimi twahuye nshaka umukobwa wo kujya mu mashuri nta wamusimbura. Anani mfite umuhungu w'inshuti yanjye muri Dallas amubwira ko hari umukobwa azi ariko atamenye niba yakwemera kujya mu mashusho y'indirimbo. Naramubwiye nti: reka mvugane nawe, ndabizi nimba imwumvisha, ndareba uburyo ari buze kuza muri aya mashusho. Ati: rero twavuganye na Mimi hanyuma duhana gahunda yuko turi buze guhurira ahantu kure cyane y'iwabo. Ngeze yarambwira ati: nani nzi ko ugiye kuza nk'umusazi kuko yari azi yuko abahanzi bose baba bajagaraye. Naramusobanuriye mubwira yuko nta kintu kibi kizakorwamo, atari ko muri ngiye hari ikintu cyavugaga ngo ndabona uyu mukobwa ari ukwiriye kujya muri iriya video. Mu mashusho y'urukundo rwa Meddy ndetse na Mimi aca kuri YouTube channel y'uyu muhanzi aho yayise MNM Love, Meddy akaba yaravuze yuko ibyaho byamaze nk'amezi anataramusubiza kugeza igihe yaje kuvuga ati: noneho tujye gukora iriya video. Meddy ahangaha akaba akomeza agira ati: twabaye inshuti, ubucuti nyuma buza gukura cyane, tuza kwisanga twatangiye gukundana. Ni hahandi butakwira utavuganye n'umuntu kubera nyina amarangamutima. Meddy yavuze yuko rero ikintu cya mbere akundira Mimi ari uko akunda umurimo ndetse ngo akaba amwigiraho byinshi cyane. Ati: ni umukobwa w'umukozi kandi witonda, ni nkubwira gutyo umenye yuko yitanga akitangira umuryango we, aruka amasaha makeya cyane, nanjye ubwanjye ntera imbaraga, hari ibintu byinshi mwigiraho ntari mfite, ngira ngo niwe muntu mbikuraho nkaba umuntu usanzwe. Nyuma y'uko rero Meddy ndetse na Mimi bakundanye maze iby'urukundo rwabo bagasanga bagomba kubigeza ku yindi ntera, nibwo noneho hatangiye imyiteguro yo kuba bazabana nk'umugore n'umugabo. Bimwe mu bihe bikomeye byaranze urukundo rwabo byabashije kumenyekana mu itangazamakuru. Twese turi buku ubwo Meddy yerekanaga umukunzi we mu gitaramo yakoreye i Kigali ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2019. Mu minsi yose yakurikiyeho nyuma aho ngaho bombi bakomeje kwerekana babinyujije ku mbuga nkoranyambaga yuko bari mu rukundo, kandi ku rukundo rwabo ari urukundo rukomeye cyane ku buryo Imana ibafashije bashobora no kuzabana. Koko rero intambwe ya mbere bayiteye mu ijoro ryo kuwa gatanu tariki 19 Ukuboza umwaka wa 2022 ubwo kintu cyamamare Meddy yasabaga uyu mukobwa ukomoka muri Ethiopia yuko yazamubera umugore. Anga rero bikaba byari mu birori by'isabukuru y'amavuko ya Mimi, aho kuri YouTube channel ya Meddy yasangije inkoramutima amashusho aca bugufi, yarangiza agashyira ivi hasi agasaba uno mukobwa yuko yazamubera umugore, undi nawe ntakuzuyaza agahita amusubiza yego. Ubutumwa bw'abakunzi ba Meddy bwinshi ukabwarekanye yuko bishimiye uno ntambwe ndetse bahita banatangira kubaza Meddy batubukwe bwanyu ni ryari. Tariki 15 z'uko kwezi kandi intambwe yerekana yuko ubukwe bwa Meddy na Mimi bwari hafi nayo yarateye, hanyuma uno mukobwa akorerwa ibirori bya bridal shower. Nyuma ya byose
Meddy akaba yaraje gukora ubukwe ku itariki 22 Gicurasi umwaka 2021, ubukwe bwitabiriwe na benshi mu byamari byo mu Rwanda barimo nka King James, K8 Kavuyo, umuhanzi Shafi, umuhanzi The Ben wanaririmbiye abageni, Adrien Misigaro, Miss Bahati Grace ndetse n'abandi benshi batandukanye. Bino birori rero bikaba byaravaye nyuma y'icyumweru kimwe mima koreye ibirori bya bridal shower, ibirori byo gusezera ku bukumi. Uretse ibyamari byari byitabire bino birori byabo, hakaba hari harimo n'abandi bantu bava mu miryango yabo ku ruhande rw'umukobwa hamwe n'urw'umugabo. Muri ubu bukwe bwa Meddy, umuhanzi The Ben akaba yarabaririmbye indirimbo zitandukanye zirimo roho yanjye, maze abageni nabo bakaba barebye inyuma na yuko bishimye. King James nawe akaba yaririmbyemo indirimbo yitwa Ganyobwe, aho na Meddy nawe yaririmbiye umukunzi w'indirimbo Akanyamuneza n'ibyishimo bigakomeza kuba byinshi muri buno bukwe, ubukwe bw'amateka yaba ari kuri uyu muhanzi ndetse n'abakunzi be nyirizina. Nyuma ya buno bukwe bwa Meddy ndetse na Mimi rero, uno muhanzi akaba yarasohoye indirimbo yiswe My Vow yahise ikundwa hirya no hino. Dore ko iyi ndirimbo iba yerekana bimwe mu bihe by'ingenzi byaranze ubukwe bwa Meddy ndetse n'amagambo y'urukundo uno muhanzi baririmbira umugore we, amusezeranye yuko atazamuhimukira kandi ko azamuha ibyishimo ndetse urukundo rwabo ahanga Meddy akaruragiza Imana. Nyuma y'indirimbo My Vow, Meddy akaba yarasohoye indi ndirimbo yise Queen of Sheba. Aho iyi ndirimbo nayo ari indirimbo igaruka ku masezerano ndetse n'urukundo bye na Mimi ukomoka mu gihugu cya Ethiopia, biyemeje kubana nk'umugore n'umugabo w'ubuziraherezo. Kukubwira yuko Meddy akundana na Mimi ndetse bakaba baramaze kuba umugore n'umugabo kugeza none, kuba twabikubwiye nta wundi mukobwa twavuze mu nkuru yabo, ni ikikubwira yuko Meddy ari umwe mu bahanzi batigeze bakururana n'igitsina gore, ntabwo ari umuhanzi wigeze ukururana cyane cyane n'abakobwa, ku buryo kugeza none nubwo Meddy yaba yaragize umukunzi mbere yo gushakana na Mimi atabazwi rwose, kuko nyine byaba byaragizwe ibanga cyane. Hanyuma bijyanye n'ubutunzi bw'uyu muhanzi ni ibiki bivugwa? Mu bijyanye n'ubutunzi bwe, bivuga yuko uno muhanzi afite imishinga myinshi mu Rwanda ndetse n'amafaranga menshi, ariko kandi ngo akaba yarakomeje kubigira ibanga nk'umwe mu bakunda yuko ibyabo biguma imbere, atari umwe mu bakunda yuko ibintu byabo byose bijya hagaragara. Meddy niwe muhanzi ufite indirimbo yarebwe cyane mu bahanzi bo mu Rwanda bose, akaba kandi ari nawe ufite views nyinshi uteranyije umubare w'abarebye ibihangano bye mu bahanzi bose bo mu Rwanda. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu cya none Amateka Yabo. Ngayo rero amateka ya Meddy yose wamenya ku buzima bwe, ibyamuranze kuva akiri umwana kugeza none. Nawe uri buze kuza kutwandikira ubundi tubwire ikindi cyamari twaza gukurikizaho mu kiganiro Amateka Yabo cy'ubutaha. Ndagushimira kandi niba warakoze subscribe, ariko kandi niba utarayikora ngaba nagusaba nawe kuyikora kugira ngo uzajye ubasha kubana natwe no mu bindi biganiro bitandukanye, yaba ari ikiganiro Amateka Yabo hamwe n'ibindi byose bitandukanye uzajye ukomeza gukurikirana hano kuri aba Yvette Sandrine. Imana ikomeze ikurinde.